Hey beautiful people, what's poppin'? Niziri kumumeze neza cyane no muri agiye atandukanye mbaye ikaza no kuri The Focus iwawe udusobanuye tugufere ko tumeze fresh. Uyu munsi tugiye kwasobanura filime mu bwoko bwa horror comedy yitwa Papi. Icyo usabwa gusa ni ukumwandira kuri like na share hanyuma tukirira show. Filime yacu iritangira tubona umukobwa mutoya Reese ari kwinjira muri supermarket ibihuza ukuntu, ariko Reese nawe ubona yuko ameze nk'umuntu udatuje kuko yihuse yahise agenda asanga umukashiya aho yahise amumenyesha yuko ngo abashe guteza ingaru z'ibiryo by'imbwa aba yaraguze. Gusa wa mukasha nawe ntabwo ugize atinzamo yahise amukatira amubwira yuko icyavuye mu iduka kidasubizwa, ndetse ngo wiba gusa ari uko wasanze ibyo waguze wenda bifite ikindi kibazo. Ibi rero bitera umujinya cyane Reese agatangira gukubita twa dukane tuba turi ibyo biryo kuri kontwari ameze nk'ushaka kubyangiza. Ariko ibyo byose biri kuba hari umutipe uri ku ruhande witwa Aiden mu ibanga rikomeye bari kumucunga ibyo ari kwikoza byose hafi aho ngaho. Nyuma rero Reese yasubiye ku modoka ye aho yagiye afata ibintu by'ibipapuro byari birimo byaguyeho n'amaraso abijugunya hasi. Ariko ubwo muri ako kanya kamwe wa mutipe ngo ni Aiden muri kwa gucunga kwe aba ari kumucunga aho aba ari ku ruhande mu gikamyo cye, ndetse agatangira no kumufotora amafoto akoresheje urukamera rwa kera bimwe bitaga Polaroid. Nyuma ashize akanya gato rero Reese yafashe umupira awucomeka neza kuri shampama y'imodoka arangije awurebesha imbere mu modoka arangije ati imodoka kugira ngo umwotsi usohoka mu modoka wose winjiremo, ndetse yaricaye neza aratuza imodoka iri kwinjiramo umwotsi mwinshi w'imodoka, ndetse bimeze neza nk'aho uyu mukobwa agira ngo yahaze ubuzima bwa feke n'ubundi abashaka kubisoza akiyahura. Gusa neza igihe umukobwa yahwereye kubera umwotsi mwinshi wa mutipe ngo ni Aiden yahise yihuta kugira ngo azamufashe, aho ako kanya yahise amuterura amukura muri ya modoka ye arangije ahita apakira ya modoka y'umukobwa ayishyira mu gikamyo cye ahita amwakiserana aramutwara. Nyuma bidatinze rero uko ari babiri bageze ahantu ku nzu iba yitaruye abandi bantu yibereye mu cyaro, hanyuma igihe Aiden yarateruye Reese n'ubu ngubu wari ugisinziriye ari kumwinjiza mu nzu birangiye amukubitishije umutwe we ku rugi atari kubishaka akomerekaho gatoya. Akimara kumugezamo rero yatangiye kumuvura nyine amudoda. Nyuma y'ibingibi rero aramuterura amujyana mu gitanda aho yamworoshe neza arangije ahita anamuzirika amaboko ye, arangije araza amuryama ku ruhande aho yahise atangira kwimajina ari undi mukobwa n'ubundi nawe ufite imisatsi nk'ingi w'umublonde. Aha akaba atereda za gahunda za kera mu gihinga arazigaruye. Igitondo gikurikiyeho rero Aiden tumubona ari guteka amagi rwose amwe bita scrambled eggs, niba ari wo murete w'inahasinzi. Ariko nyuma asoje yabizaniye Reese mu cyumba, hanyuma igihe Reese yagiye gukangukira iwantu ubwoba bwahise buzamuka kwisanga ari mu cyumba cy'umugabo atazi n'amaboko yaziritse, bityo ako kanya yitanga kurya kuri ya magira bugata umuginga ataba yananduze. Gusa warabeshya ngo ni umuvegan bamwe batarya amagi cyangwa inyama. Gusa ibi ngibi ahubwo bihita bitera umujinya Aiden. Reese rero ahita akomeza abwira Aiden yuko ngo ashaka kwitahira mu rugo kubera ko papa we ngo byanze bikunze bari kumushaka. Gusa ibi ngibi ahubwo bidatuma noneho Aiden ewan umujinya uzamuka atangira gutongana yivuye inyuma wagira ngo ari nk'umuntu umwice, aho bari kuvuga yuko uyu mukobwa ari umugore we witwa Helen, ndetse ahanga ari kumubwira ati wakubwira uburyo nari mpangayitse n'igihe cyose nibaza ndi kugushaka. Reese rero byaramucanze agerageza gusobanurira nyamusore yuko atari Helen gusa kubihakana, ahubwo biba birushaho kurakaza cyane Aiden. Ngo rero biza kurangira umukobwa nubwo aba atabishaka yemeye hari urwaje yemeye ko ari Helen, ndetse atangira kuvuga yuko ahubwo nawe ngo amaze iminsi mikeya atakaje ubwonko bwibutsa atabyukaga ko ari Helen. Nyuma cyagahe rero Aiden yavuye mu rugo kugira ngo yigire mu kazi ke ko gutwara rwa rukamyo rutwara izindi modoka, hanyuma Reese noneho ariruhutsa. Akimara kugenda rero Reese agiye kugerageza telefone kugira ngo ariko yahamagara ubufasha, gusa asanga telefone ntikora. Agerageza kureba yuko rero yacika agasohoka muri ino nzu, ariko agiye ku irembo asanga umuryango nawo ubufunze. Umujinya rero urushijeho kuzamuka, Reese yatangiye gushaka ubundi buryo yasohoka muri ino nzu, biza kurangira asanze umuryango w'inyuma mu gikari ufunguye. Gusa akimara kuwufungura agisohoka hanze, imbwa z'inkazi zimwe ziryana byataye zitwa Rottweilers zatangiye kuza ziruka zimusanga ziri no kumoka byatanje. Ibi ngibi bihita bituma wa mukobwa w'ubwoba kibonamo amaguru asubira mu nzu, aravuga ati aho gupfira hanze ntapfiramo imbere. Ndetse akinjiramo ahita nikingira na nyine nk'umuntu watekerezaga yuko zino mbwa zanafungura. Amashusho rero ahita akomereza mbereho y'iminsi yuko bimwe twatangiye filime biba, aho tubona yuko Reese yabanaga na mukuru we witwa Jackie n'umugabo we witwa Dan. Gusa aba bavandimwe bigaragara yuko batari basanzwe babanye neza kuko igihe kinini bakundaga guhura bari gushwana bavugizanya induru nk'abasazi. Gusa nubwo byari bimeze gutya nta kundi bagombaga kubigenza, bagombaga kubana kubera yuko Reese nta handi hantu ho kwerekeza bafite.
kandi wa mukuru we abakeneye n'ubundi umuntu uri imbwa ye abafite imbwa yoroye mu rugo. Nyuma rero Liz tubona yibaga kufi ka mukuru we arangije ahita agafata arakanduruka naho yaragiye muri interview y'akazi. Gusa ya mbwa ya mukuru we yaramukurikiranye hanze muri parikingi, hanyuma igihe yari ari kwakiserira imodoka gusubira inyuma biza kurangira ya mbwa yigonze atabishaka. Liz rero utangira kwicira urubanza yibuze cyane, yahise yihutana ya mbwa iba yakomeretse byatari ku muveterineri. Gusa agezeyo umudokteri w'imbwa yamumenyesheje yuko iyi mbwa iba ikeneye kubagwa byihutirwa, kandi ngo ibyo bintu bikaba bisaba byibuze $700. Are ubuze umuntu we nangahe? Kandi kubera ko Liz atari afite amafaranga menshi gutyo, yahise ajya mu kaduka bagurishamo ibintu bya kazi aho ngaho hafi kugira ngo agurishe ka gakuvi ka mukuru. Gusa umucuruzi ugakoramo yamwemereye kumuhereza $750 yonyine kuri ka gakufi, nubwo Liz yari gutsimbara aramubwira ati mbaro uzamure ku gafaranga. Gusa umucuruzi aramubwira ati hari uburyo bumwe amafaranga nazamuramo rwose wemeye, tugakora no kuri bwombo gakeya nazamuraho. Ariko iyo ngibyo Liz arabyanga avuga ati reka sinakenda reka bigezaho. Uwo mugabo rero sinzi uburyo yarangayemo gato yagendaho nk'isegonda rimwe sha akirangara. Liz mu mwanya nk'uguhumbya yahise mwiba isaha yari aho ngaho muri display mu kirahure, hanyuma igihe umugabo agiye kugarukira Liz yahise amugurisha ya saha amubwira ati reba indi mari nshyashya sha. Umugabo amwongera andi madorari ry'itanu. Gusa ku bw'amahirwe makeya n'ubundi bujura nta kintu bijya bumara, yagarutse handi kuri wa muveterineri atungurwa no gusanga n'ubundi ya mbwa tayari iba yamaze gupfa. Nyuma rero atashye mu rugo yasanze mukuru we Jackie yarubiye byatari ku gakufi ke kaba kabuze, aho yahise atangira gushinja uyu murumuna we kuba ariwe wakibye. Gusa Liz abihakana yivuye inyuma aravuga ati shushu, ahubwo ahita yerekeza mu cyumba cye. Nyuma y'akanya gato rero Jackie yasatse mu isakoshi ya Liz atungurwa no gusangamo ya mafaranga menshi. Ibi ngibi rero bihita bimutera umujinya byatari, aho yahise ajya kuhataka wa murumuna we wari uri muri dushe ari kwikurikirana n'iki, ari kumubaza ati ngambwirana n'amafaranga nakura wayakuye. Liz rero nawe rusange n'ubundi ari kwicira urubanza yahise yemera avugisha ukuri avuga ibijyanye na ka gakufi n'ibijyanye n'imbwa byose. Akibyumva rero Jackie mukuru we hano umujinya noneho wahise urushaho kuzamuka, aho yahise ahishura yuko ngiriya mbwa ariyo kintu cyonyine wari umuvandimwe we Mike aba yarasize ndetse atatangira gushyira amakosa y'urupfu n'ubundi rw'uwo musaza we. Atuka cyane Liz amushinja yuko ngo mu buzima bwe nta kintu na kimwe yari yakora neza. Nyuma yo gushwana byata rero Jackie yahise asaba wa murumuna we yuko agomba kumuvira ngaha mu rugo bihutirwa, kandi ntazongere kubona isura y'ukundi. Mu mashusho akurikiyeho rero Liz wari ufite agahinda yazamutse hejuru ku gisenge cy'inyubako, aho yatangiye kwibuka no kubona ibihe bya nyuma bya wa musaza we Mike ari guhanuka ku ruhande rwa etaje akayita apfa. Kumbe burya uwo mwana ngo yari umwana ukunda gukubagana bya hatari, kandi Liz ngo uwo munsi niyo wari ukwiriye kuba ari kumurera anamureberera, ariko yararangaye birangira umwana nyine apfuye. Nyuma haciye akanya gato rero Dan wa mugabo wa mukuru we yaje kumureba aho ngaho hejuru, aho mu kinyabupfura yamubwira ati rero bakubwiye kuva aha ngaha ava aha ngaha ugende, ndetse aha ngaha ari kumusobanurira yuko aba amaze amezi menshi aba aha ngaha iwabo, bityo aba akwiye kugenda nawe akajya kwigira ahandi hantu ho kuba. Liz rero yatangira gukarangira akanyobwa uyu mugabo wa mukuru we, ndetse aha ngaha nyuma tujya tunavumbura yuko aba ngaba uko ari babiri bajyaga bakijijamo bakarya akantu mukuru we atabizi. Gusa noneho Dan aha ngaha nawe aba yarakaye agahita abwira umukobwa ati mbabarira mbabara nikundira umugore wanjye. Tugarutse kuri uyu munsi rero Aiden aba ari kugaruka mu rugo avuye ku kazi, aho Liz amuseriva inkoko yatekeye muri oven. Nyuma yo gutamiraho rero Aiden yasubira mu modoka, aho yagiye azana indabyo yabanazihereza Liz nk'impano ngo ari kumushimira kuba ko yemeye kugaruka mu rugo. Ndetse arangije ahita anakuraho ya migozi yari iziritse amaboko yari Liz ibintu byatumye amera nk'uwiruhukijemo gato agahumeka. Nyuma yo gusangira rero uko ari babiri bahise bajya kuryama, aho Aiden yashatse kwataka umukobwa kugira ngo arebe yuko yamuhereza kuri bwombo, ariko Liz arabyanga. Ariko Aiden nawe aratsimba aravuga tugomba kumpa n'ubundi umugore wanjye. Aiden rero akomeje kubwira bya ataramukoraho, Liz biza kurangira yihuza cyane ahise amubeshya yuko ngo ari kumubabariza umwana we atwite, ndetse aha ngaha ahita amutangariza yuko ngo amaze iminsi yipimye agasanga aratwite umwana wabo. Akibyumva rero Aiden ibyishimo byarazamutse atangira gukora ku nda kugira ngo yumve ukuntu umwana ahumeka n'ibiki n'ibiki, ariko nubwo aba yishimye n'ubundi abwira umugore ati basizana akaboko n'iki n'iki turebe ko hari ikintu wamfasha. Ibintu umukobwa apfa gukora ubwo amaze nk'utabishaka. Nyuma rero mu minsi yakurikiyeho Liz
yakomeje gukwamira muri ino nzu nk'imboshye ikomeza kwigira nk'ari umugore wa Aiden kandi abatari we ndetse aba yaragiye apanga imipango myinshi yo gucika ariko muri yose nta n'umwe warabashe kumukundira ndetse uyu mutipe umeze nk'umusazi agera agatangira kumwambika kagakora nk'akimbwa mu ijosi ahamubwiye ko ngo ari impano wamuhaye cyane n'umusazi byo rero umunsi umwe rero nyuma y'uko Aiden yaravuye mu rugo agiye ku kazi Riz yuri hejuru ku nyubako aho yagiye hejuru y'amabati yandikaho ijambo ubufasha kugira ngo wenda nihajya n'umuntu cyangwa akazabisoma azaze kubaza nyuma rero yaragarutse n'ubundi imbere mu nzu aho yavumbuye amwe mu mashusho aba yarafashwe y'uwa wundi Helen umugore wa Aiden byanyabyo ndetse muri iyi video Helen tumubona amaze gutwara indogobe ariko igihe Aiden yatangiye kumufata amashusho wa mugore atangira kumutuka bya hatari ariko umwita umuhombyi n'umusazi ndetse muri video yakurikiyeho wa mugore tumubona mu mashusho yegera Aiden wari wisinziriye ambwiye ko ngamukunda bya hatari ko atamarana ubuzima bwose n'umugabo umeze nkawe amashusho rero ahita akomereza nyuma y'ibyumweru bikeya ubwo tubona yuko ibihe by'ubukonje biba byateyemo kandi n'ubungubu Reese abagikwamiye muri ya nyubako yarabuze ukuntu acika ndetse Aiden n'ubundi aba yarongeye akatangira kujya muzirikira ku gitanda aho noneho biba byarakomeye ku buryo atakimwemeye yuko ajya no gukoresha toilette ahubwo abamuzanira akantu k'akajori aho ngaha mu cyumba kugira ngo Reese ariko yihereramo n'iki n'iki umunsi umwe rero Reese wari umaze kurambirwa yashatse guca ya migozi abaziritse akoresha ikintu cy'icyuma ariko bize kurangira ahubwo yikase ku rutoki ari muri ibi ngibi ibintu byamuteye buri gavuze induru byatanje Aiden rero yahise yihuta kugira ngo aze arebe ikibazo agize hanyuma undi nawe afatiranye n'amahirwe Reese yahise ayishubira Aiden umugabo we yuko ngo ari kubona ameze nk'umuntu uri gutakaza wa mwana yari atwite ahita asaba Aiden yuko yamwihutana kwa muganga bakamurebera ibintu bitaraba nabi gusa Aiden yanga kubikora ahubwo arambwira ati kajye kugushakira umu docteur azana mu rugo nyuma rero tubona yagiye kureba docteur w'umuryango Holden ari kumwinginga kumbwira ati mbabaruze mu rugo umugore ameze nabi uyu mu docteur rero ibintu biramucanga kubera yuko ababizi neza yuko Helen n'ubundi aba yaramucitse ndetse abashize igihe kinini gusa kubera ukuntu Aiden akomeza gutsimbarara mwinginga wa musaza birangira amwemera akamubwira ati tujye njye kureba bari mu nzira baza rero Dr. Holden yabashije Aiden niba ibinini bye abimwira kugiye buri munsi ariko Aiden ntege ikintu kingamusubiza nyuma rero bidatinze bageze mu rugo aho Dr. itunguye n'ukuntu umugore atazi mu rugo ndetse uwo mugore ariwe Aiden ari kwita ngo ni Helen yihuse rero yahise ajya kureba ikibazo umugore bafite ariko ahita abanza asaba Aiden kugenda agashyushya amazi igihe ari mu gikoni rero Dr. yavuganye na Reese bari bonyine aho aribwo yahise avumbura yuko Reese ahanga aba ari imbohe uyu mugabo yabamufashe akamera nk'uwamugwatiri Holden rero yahise asezeranya umukobwa yuko agiye kumufasha gusa muri ako kanya Aiden yahise ahagera afite n'aya mazi ashyushye Dr. rero yahise amumenyesha yuko umugore we aba yagize ikibazo ku buryo umwana atabasha gusohoka bityo ngo akaba akeneye gutwara kwa muganga byihutirwa gusa Aiden nabyo yanze kubikora Dr. Holden rero yashatse kwataka umusore ngo amutere umuti yari afite muri serenge umusinziriza gusa muri uku gushwana uyu mu docteur n'undi wari umusaza bya hatari birangira ahubwo ahuye n'ikibazo cy'umutima umutima ugahita uhagarara pa agahita yikubita hasi agapfa ega abasaza ntabwo imirwano ari yabo rwose abibonye rero Reese ubwoba bwaramwishe ariko Aiden atangira gukurubana umurambo wa musaza awukura aho ngaho mu nzu awujyana hanze arangije yahise asubira mu nzu ahubwo afite cya vacuum avuga yuko icyo kibazo umugore afite cyo kubura uburyo umwana ari buze gucaho ngaje kukikemura n'undi wa docteur gatari ngombwa Reese rero yarabyanze ibintu bituma batumvikana bagatangira kumera nk'abarwanye aho muri uyu murwano Reese ahita akoresha ya migozi ibiziritse amaboko ye akaniga wa mugabo kuyeziye neza ahwereye karyama ngo akubire yihuse rero Reese yahise yihambura ya migozi yaraziritse arangije ahita azirikira Aiden ku buriri nayo nk'uko yari asanzwe ameze ngo igikurikiyeho rero Reese yahise asohoka muri ya nzu afite n'icyuma aho mu buryo butunguranye zangwa uko ari ebyiri zahise zimwataka gusa iki gihe ari kwirwanaho birangira kase imwe muri zamba akayitera icyuma yambwa ikahita inapfa ngenzi yari aribibonye ko no gupfa birimo yahise igira ubwoba nayo ntiyongeye gutekereza kumwegera ubwo rero Reese yahise yinjira muri cya gikanyo kugira ngo yakiselere ava aho ngaho yigendere ariko asubije inyuma imodoka murabizi abakobwa ntabwo bazi imodoka birangira ayinjije mu nzu kwakiselera neza imodoka ifatwa mu igaraje ku buryo kugenda byanze abonye ubukura buriza rero ryiza barimo avuga ati n'amahirwe nari mbonye arapfuye ewana ejo atangira kurira bya hatari n'agahinda kenshi ndetse mu gitondo yagiye kureba uburyo Aiden aba ameze aho yasanze yakangutse
ndetse afite n'umujinya mwinshi ariko umubwira ati mbabara umpamvure gusa Reezy nawe arabyanga akamugatekana nayo manze gukora nk'ibyo bankoze kugira ngo nawe wumve uburyo bimeze nyuma rero mu minsi yagiye ikurikiraho Reezy yatangiye kwita kuri Aiden akamugaburira ndetse Reezy aza no gushaka ibinini byaho byari bibitse atangira kubimuhereza nubwo atari ibintu yari asanzwe amenyereye ariko afite icyizere ko wenda ibyo binini byaza bituma aba muri kontrol akareka ibintu byo kubwanura ndetse ubwo hagati muri iki gihe yatangiye kuba inshuti ntambwa yindi iba yararokose aho batangira kuzajya banatemberana mu mashyamba n'iki ndetse Reezy ewana atangira no kwinjoyinga buno buzima bushyashya aho yatangiye kubona yuko uburyo bwa buzima atari na bubi nk'uko yabibonaga igitondo kimwe rero wa mutipe Aiden yarakangutse aho yabajije Reezy aho umugore we Helen ari ndetse ahangaha bari kwibaza niba ari kwa muganga ndetse Reezy akaba ari umuforomo uri kumwitaho ibingibi rero bicanga Reezy ariko yihuse yahise abona yuko byanze bikunze Aiden aba ifite ikibazo cyo mu mutwe cy'uburwayi bwo mu mutwe ari umusazi kuko ahitangira kubona impinduka mu myitwarire Aiden amahane yagabanutse ibintu byose bimeze neza kumbe burya bya binini aba amaze iminsi ari kumuheza yabyakoze akazi Aiden akongera kamera neza agakira nanjye ngagakira akoroherwa da nyuma y'ibingibi rero Reezy yasobanuriye Aiden ukuntu ibintu byose byagenze hanyuma Aiden ahita amusaba imbabazi niba yarigeze amubabaza n'ibiki ndetse nawe ahita atangira kwirekura avuga icyo cy'uburwayi yari afite ndetse n'uburyo aba yarahagaritse gufata ibinini nyuma y'uko umugore wamusize nyuma y'ibingibi rero yahise amujyana muri dushe aho kwanza yabanje amwogosha ku bwanwa ibintu byangwa byaramugize umusaza nyuma y'ibingibi rero Reezy yaramwitegereje abona burya nini bogarisha ndetse akina muto rwose ntabwo ameze nk'igisaza nk'uko yari asanzwe ameze ndetse kuva uyu munsi uko ari babiri batangiye kumerana neza ku buryo Reezy byaje no kurangira afunguye Aiden hamwe yamufungira ku gitanda akamutembereza ariko n'ubundi aziritse akavuga ati atazaturubura nanjye kankubita igihe rero Aiden yabarije Reezy ahantu yambwa iba yaragiye Reezy yamusobanuriye yuko ngo we ku giti cye ari we wari yiciye ngo kubera ukuntu yangaga ngo ukuntu yabaga iri kunuka ibintu by'umwanda n'ibiki no kwinera no kwinyarira ikinyama cya mbere ndetse uko iminsi yakomeje kugenda ikurikira Reezy na Aiden barushijeho kugenda bijyana babe inshuti aho umukobwa aje kubona yuko burya Aiden atari n'umwana mubi ahubwo byari ukwisarira no kutafatira ibinini byo ku gihe byatumaga agira amahane ndetse umukobwa atangira no kumukunda da ndetse n'umusore nubwo bari umusazi nawe atangira gukunda umukobwa bityo rero umugoro umwe Reezy yahaye Aiden umuti usinziriza kugira ngo aze kwisinzirira amahoro ataza gukanguka mu ijoro nyuma y'uko Aiden rero amaze gusinzira Reezy yagiye hanze atangira gucukura kugira ngo bahambe wa mudokiteri kuko umurambo we wari umaze iminsi uri hanze waratangiye no kunuka gusa igihe akiri gucukura yageze gutya abona hari imodoka ije aho ngaho mu rugo Reezy ahita ajya ku ruhande kwanza abanza aritsimba muri ya modoka rero hasohotsemo Helen wa mugore wa Aiden we nyawe wayisuza yegera Reezy kugira ngo amusuhuze ndetse Helen aratungwa no kubona umugore atazi iwe mu rugo gusa Reezy ahita amwibwira mubwaye ko ngari inshuti ya Aiden nyuma y'ibingibi rero Helen yinjiye mu nzu aho yatunguwe no gusanga Aiden n'abaziritse aho kanya ahita agira umujinya aho yatangiye gushinja Reezy kuba yarafashe umugabo we akamugira nk'imbohe gusa Reezy nawe ahita yidefanda ashinja umugore wo kuba yarasize umugabo we kandi usanga ufite ibibazo byo mu mutwe ari umusazi akamusiga inyuma akigendera ndetse ahita anayishuriye uyu mugore uburyo Aiden aba yarageze crise mu mutwe nyine agasara bikaza no kurangira yishe umudokteri w'umuryango ndetse agatangira no gushinja uyu mugore Helen kuba atarigeze akunda Aiden cyangwa ngo amwiteho ko ahubwo ikintu gitumye agaruka ari ino nzu yari kuvuga ati byibuze asanga cyarapfuye nyigwishe akibyumva rero Helen umushinja waramwishe byatare ahise agerageza kujya guhamagara abapolisi gusa Reezy yibuze cyane yahisemo kubita itoroshi ku mutwe ba umugore barahwiriye nta bintu by'imikino rero uyu mugore nawe yahise ajya kumushyingura ari muzima hamwe na wa murambo w'umudokiteri n'uwa yambwa aho ngaho hafi nyuma y'ibingibi rero yarasibye neza nk'ibisanzwe ariko umurambo w'imbwa aba ari washyira hejuru kugira ngo azabashe kuyobya uburari igitondo gikurikiyeho rero Reezy yasuhuje Aiden Aiden uri kuvuga yuko ngo yumvise ijwi ry'umugore we Helen igihe yarasinziriye gusa Reezy ahita amubwira yuko byanze bikunze ngibyo ari ibintu yitekerereje mu mutwe ahubwo arangije ahita amuhereza ibinini bye nyuma kanya rero Aiden mwidirishya yagize gutya abona imodoka y'umugore we iparitse imbere y'inzu yabo nabyo biramutungura ahita abaza Reezy ibijyanye n'imodoka ariko Reezy yongera amukubita ikinyamubwira yuko ngo iyo modoka yari isanzwe iri aho ngaho ngo kuva hageze kuko ahubwo byanze bikunze bwawe usazibwe no guturubura ariyo byatumaga atayibona ko ngo ari isanzwe ihari akibyumva rero Aiden byaramucanze gusa nyine nk'umuntu ufite ibibazo byo mu mutwe apfa kwizera uwo mukobwa
Lizzie ubwo yahise amuheza igitekerezo cyo kugira ngo imodoka bayikure aho ngaho kugira ngo anikuremo Helen neza bya burundu. Ibintu Loti Pesce yumva yumva nibyo. Noneho bwa nyuma rero Lizzie yahise anamukuraho ya migozi yari imuziritse ku kaboko, ariko umubwira yuko ubu ngubu aba adakeneye n'ubundi kuzirikwa ngo cyane yuko ababona yuko amaze nko koroherwa. Bityo rero kuri uwo munsi nimugoroba uko ari babiri bafashe ya modoka ya Helen bashyira mu gikamyo cyabo barakserera ngo bayikure aho ngaho bayijyane kure y'inzu yabo. Nyuma y'akanya rero bari kugenda imodoka ya polisi yabahagaritse kuri checkpoint, aho umupolisi yahise ari kubaza niba nta makuru bafite ya Dr. Holden wa musaza umazinga iminsi yarabuze. Aiden rero n'ubwo gicankekiwe ahita yibuka yuko uwo mudokiteri we barabonanye mu cyumweru gishize, ariko atarasoza ibyo ari kuvuga Lizzie yahise amuca mu ijambo asobanura yuko ngo Dr. Holden ari umudokiteri w'umuryango ariko nabo bamaze igihe kinini bataramubona ngo badahibukana rwose. Bamubajije ati ubundi wowe urinde? Umukobwa yahise yivuga avuga yuko ngo ari umugore wa Aiden witwa Helen n'imyirondoro yayo itwaye mu karitasi. Mu mashaka y'icyo rero tubona Aiden na Lizzie bari kuvugurura inzu yabo kugira ngo igaragare neza, ndetse ubona yuko bameranye neza bishimanye, aho kubanza bahita babanza bakanarira akantu aho ngaho hasi. Hanyuma amashusho agahita akomeza nyuma y'ibyumweru bikeya ibi bibaye, aho tubona Reese ubungubu ubutwite ndetse inda yatangiye kugaragara. Gusa nyuma bidatinze aba detective babiri baje aho ngaho mu rugo, aho bahise bamubaza niba bahura na Aiden. Gusa Reese ahita bamenyesha yuko ngo Aiden n'ubungubu bakiri ku kazi. Abajije rero icyo bari gushakira umugabo we, aba bahise bamusobanura yuko bari gukora iperereza ku ibura ritunguranye ry'umudamu witwa Helen, ndetse bahita banabaza Reese niba bareba aho ngaho niba nta kizi bita igihari kigaragaza ko yigeze ahagera. Ibintu Reese yapfuye kwemera nyine kugira ngo n'ubundi batamukemanga. Aba detective rero batangiye kugendagenda aho ngaho, aho bageze mu gikari basanze imva imaze nk'iminsi mike icukuwe. Ubwo rero nabo bahise batangira gucukura, gusa bagicukura bahise bakubitana n'umurambo w'imbwa wara nabo uzi kunuka bya danje. Reese aba yiruhukije aravuga ati ntabwo bamfashe. Mu mashusho ya nyuma rero tubona haciye igihe kinini ubwo Reese aba yaranibarutse umwana w'umuhungu rwose, ndetse angaha aba ari gufata ifoto ya Aiden n'uwo mwana ubona yuko ari umuryango wishimanye. Ariko Aiden aba yaratunguwe n'uburyo umwana wabo aba afite imisatsi y'imituku kandi hagati muri bo uko ari babiri nta n'umwe uyifite. Gusa Reese akamusobanura yuko ko byanze bikunze ubwo ngubwo ari bya bintu byo mu miryango ya kure ahita asa n'abasekuru. Ibintu nawe nk'umuntu w'umurwayi wo mu mutwe apfa kwemera gutyo atazi yuko mu by'ukuri uyu mwana bya nyabyo aba ari wa mukuru wa Reese witwa Dani umwe bakundanaga mbere. Mbega filime! Aha ya agafume kacu uyu munsi rero ntanga karangiye nize gukabashimishije. Ariko guys, nagira ngo nanabura buri yuko twafunguye indi YouTube channel twa The Focus TV tuzeye kuzadicishaho filime zitandukanye, amadokumentaire, ndetse mukazanasanga abandi basobanuzi ndetse na Prison Break mwakunze akaba ari igiye gukomereza. Link rero yo kwinjiramo muraza kuyisanga ipininze hasi muri ino video. Ubwo rero mwese nimukande like na subscribe kugira ngo dukomeze twagure umuryango duhurire kuri The Focus TV. Yeah, that's what's up. Engage the focus. Until next time. Peace.